ndabashimiye cyane nanone mwe mukomeje kudukurikirana kuri YouTube channel ya Twigire guitar step by step yageze amasomo ni gakwaya honorable twize byinshi nanone tugiye no kwiga uburyo ashobora gufata ama minaire twize uburyo afata amajwi atandukanye guhera kuri do kugeza kuri ra uyu munsi rero video igiye kutwigisha uburyo ushobora gufata minaire ya ra ndetse na minaire ya mi araba ari ibintu byoroshye mu bikurikire akantu ku kandi ikintu nkubwira cyose byaba byiza ugikoze kuko bikorohereza guhita umenya gufata inota vuba vuba kurikire uburyo none bafata ama minaire uburyo afata ama minaire nabwo ni uburyo bworoshye ya ra minaire yacu no tujye kureba ariyo yiyi ra minaire no tujye kureba turebe na mi minaire sibyo agatoki ka mbere ugiye gufata ra minaire duhere kuri ra minaire agatoki ka mbere karaza kagafata umuryo wa kabiri ari umuryo wa b uturutse hasi agatoki ka kabiri kagafata umurya wa kane uturutse hasi sibyo ubwo ni umurya wa re karaza kakawufata agatoki ka gatatu kakaza kagafata umurya wa so ari umuryo wa gatatu uturutse hasi ubwo icyo gihe ubufashe ra minaire warangiza ikintu ugira gutyo ugize gutya birakuvuna usa nk'uyu n'intoki urya ikindi nturyamisha nabwiye ko uryamishije ubangamira imirya ushyiramo ango kugira ngo hasigaramo espace kandi inyama yo hasi ntibangamire umuryo hasi ugerageza uko ushobora kubyidakoraho icyo gihe ubufashe ra minaire biroroshye noneho uburyo bafata mi minaire mi minaire nayo uburyo bayifatamo ni uburyo bworoshye tuzi ko bafata mi gutya murabizi ko dufata mi gutya ugiye gufata mi minaire uhita urekura kano gatoki sibyo agatoki kacu uhita ukarekura nuvuga kari gafashe utya uhita ukarekura bivuze ngo agatoki ka mbere ntacyo gafashe aka kabiri karaje gafata umurya wa gatanu ari umurya wa ra gatatu karaza gafata umurya wa kane ari umurya wa re sibyo ubwo iyi ngiyi aba ari minaire ya mi muri kubona ko biroroshye cyane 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 icyo ubura ni ukubisubiramo ikindi hano ushyiramo espace yacu kugira ngo intoki zitabangama ukoresha uko ushoboye ku buryo agatoki gafata umurya umwe gusa nikibe kimwe gatushe no ku murya wundi sibyo nibwo ufashe inota ryawe neza niyo mpamvu utaryamisha utya ahubwo ukagira utya kugira ngo espace ibonekemo ikindi kandi ntacyo kaba gafashe naka ntacyo kaba gafashe igikumwe cyacu kadutiza imbaraga ubona ko biroroshye ra minaire ndetse na mi minaire biroroshye ni ibintu byoroshye bisubiremo kenshi ugomba ko wafashe umurya ku wundi neza hamwe na ya nibyo ngibyo bisubiramo kenshi ukamenya kurushaho mwabibonye minaire uburyo bazifata ni ibintu byoroshye ubisubiramo kenshi murambibabwira kugira ngo umenye cyane kurusha ubisubiramo kenshi kandi ukajya wumva mu matwi yawe ukumva ko wayifashe neza ikindi iyo mfashe ukumva ntibirimo birasoundinga nk'uko nabifashe cyangwa ntibirimo biravuga nk'uko nabifashe hezo ugenda kuri video yo kwigisha uburyo baregera kita kugira ngo uyiregere uyishyire ku murongo nimba tari wanabimenya neza ibyo baregera ushobora kumva uburyo nakubise umurya ukavuga ati uyu muryango wanjye urimo uravuga nk'uko uyaho kubise ya umurya kundi guhera ku muryango hejuru kugera kuri ho hasi kumva ko birimo biravuga nk'uko yanjye birimo biravuga ya murakoze mukore subscribe mubisangize n'abandi mukora share kandi munandike na comment zanyu zirakenewe kugira ngo dukomeze gusangira ibitekerezo ndabashimiye cyane murakoze